Bwumve ko abo Batutsi 300 babishe mu minsi itageze no ku cyumweru. Ubwo ngubwo. Watubwiye uko wagiye ubigenza Oya. hirya no hino, uko Njyewe byagenze. mbivugisha ukuri, sinagiye mu gitondo ngo buke njye mu gitondo, njyewe mu gitondo hari cellule imwe ku buryo umuntu ayizenguruka umunsi umwe. Wishe nk'Abatutsi bangahe ugereranije? Rwose bageze nko muri 30. Kandi mu kanya wambwiraga 300. Yewe, 300, icyo navuze ntabwo bisibama, kuko wabyanditse icyo gihe ntabwo namubwira ngo bisibe, ngo mubwire ngo noneho andika abangaba mvuze. Wowe ugereranyije wishe Abatutsi Ubwo bangahe? Ngewe narabishe rwose. 300? Bitewe n'aho, kuko sinakwiriye hose. Urebye nagenze nko ku musozi dutuyeho gusa. Urebye abari bahari rero, ndumva abantu 300 batari bahari. Ariko abari ku musozi wacu hariya, abenshi ni njye wabishe, kuko simbihakana ngo mbyambike undi atarabikoze, nk'uko nafunzwe nkabifungirwa, nkabisabira imbabazi nkazihabwa, ngataha. Yego. Uhise ufungwa uranatashye, uzi ko jenoside ihise irangira, muzehe? Yafunzwe gatatu ngewe. Niko, ntacyo, tube tugende ku murongo. Yafunzwe gatatu. Ntacyo, uretse tugende ku murongo. Ikibazo cyanjye cyakubazaga ngo wamenye ryari ko indege ya Perezida Habyarimana yahanutse, ku itariki zingahe ugereranyije? Itariki bavuga ko ari mu kwezi kwa kane. Yarashwe ku itariki 6 Ariko z'ukwezi kwa kane. Itariki ubwo ngewe Uretse gatoya. simbikurikirana. Uretse gatoya tubitware ku murongo. Habyarimana yarashwe ku itariki 6 z'ukwezi kwa kane 1994, ku itariki 6 nijoro. Ugereranyije, wabimenye mu gitondo kuri 7, wabimenye ku 8, wabimenye ryari? Kuri 7. Ubu byamenyekanye nyine twumva ibisasu bivugira hakurya y'uruzi. Yego, ntacyo. Ubwo muri karitsiye wabwiwe, aho wari utuye, amasasu niyo yakubwiye ko Perezida Habyarimana yarashwe? Oya, bararasaga rwose, imbunda zikavuga kure, ariko abafite amaradiyo bayacuranga bakabivuga. Bakavuga ngo iki? Bakabivuga ngo indege y'umukuru w'igihugu bayirashe, ati yarashwe n'Inkotanyi. Bakabivuga gutyo. Tuti ese Inkotanyi zimeze zite? Bati ni abasirikari b'Inyenzi. Bakabivuga gutyo. Noneho kandi tuza kurangiza, turangije kubona n'ab'u Rwanda bahita umuhanda bagenda, bongera abandi bagenda, tuti byarakomeye, noneho bagiye kuzana no mu giturage hose nuko. Noneho tuza gukurikira bati abasirikari b'u Rwanda bagiye muri Zayire, bagiye Kongo. Oya, Bate tube turetse kugera muri Zayire. Ku itariki 7 nibwo wabimenye, muri icyo cyumweru nibwo wabimenye ko Habyarimana yarashwe? Nibwo byanasakaye n'ahangaha natwe turicana. Yego. Hanyuma noneho urebye, Umututsi wa mbere wamwishe nko mu matariki angahe? Wa mbere? Uwa mbere, Umututsi wa mbere wishe. Urebye ni nko mu matariki 8. 8 z'ukwe kwezi? 94. Ukwezi kwa kane 1994. Yego. Harya batubwiye ko yitwaga nde? Habiyaremye Bernard. Yari afite n'abana be ngo warabishe. Bari bangahe? Abana babo nishe ni babiri. Wari ubazi amazina? Bitwaga bande? Umwe yitwaga Merita, undi yitwa Mukangarambe. Mbere yo kubica se nta kindi kintu wabanje kubakorera? Ntacyo. Ntabwo wabanje kubasambanya? Oya, tunaturanye rwose, ibyo sinari narigeze mbakinisha. Twari duturanye, duhuje n'imbibi. Duhere kuri papa. Nta umugore we se, nyina w'abo bana? Yishwe n'indwara. Yari yarapfuye. Umugabo yari yaranze kuzana undi mugore. Yego. Abana n'abo bana be. Duhere kuri papa we rero. Wamwishe gute? Wamwicishije ikihe gikoresho? Ni igiti namukubise nka kiriya. Nk'iriya nkoni witwaje. Wayimukubise hehe? Ku gikanu. Hatwereka uko wabigenje. Ikoreho utwereka uko wabigenje. Namukubise hano nyine, ndagumya ndakubita arapfa. Wamukubise nk'inkoni zingahe? Ubwo ntabwo nazibara. Yenda namukubise nk'eshatu aragwa, ubwo amaraso yahise ahagarara arapfa, ndagenda. Abana be? N'abana be nabo narabamwegereje ndabica. Wabicishije ikibo? Nabo ni agati, ni inkoni nabakubise. Ni agati wabakubise? Ni inkoni nabakubise nyine. Yari inkoni cyangwa bwari ubuhiri? Yari inkoni. Iyo nkoni wari uyimaranye nk'igihe kingana iki? Iyo nkoni wari uyimaranye nk'igihe kingana iki? Narayibanaga mu nzu. Warayibaje? Wayibaje Perezida Habyarimana yarapfuye? Wayibaje Perezida Habyarimana yarapfuye? Na mbere hose nari nyifite. Mbere y'uko apfa? Wari uyimaranye nk'igihe kingana iki? Maze kuba umusore nyine nitwazaga inkoni, ntabwo igihe nari nyimaranye, ntabwo ngo nari nyimaranye igihe kinini. Uwo muryango wishe uriho ubica bakubwiraga ngo iki? Uriho ubica bakubwiraga ngo iki? Bose bambwiraga nyine ngo ndabaho iki? Ubwo nyine baravugaga ko vuga ureba hano nibyo byiza. Uwo mugabo namwishe avuga ngo ko umukobwa we bamwishe wifuraye, ati umwana wanjye bamwishe nanjye none mbuze unyica. Nuko ubwo nanjye ndagenda ndamwica, ndavuga nuko mwishe se bariya abana be nabo ndagenda ndabica. Nuko ati none natwe dushyire dusangishe papa wari wacu. Nuko nibo babikwisabiye kubica se? Abo bakobwa nibo bakwisabiye kubica? Kubera ko twarahuye nyine, bati kuko babonye ise mwica bareba nyine aho bari kwihisha, noneho kwihisha barabireka babayo. Kuko bari babonye bababonye. Ubwo babonye nyine namwishe nabo barigaragaza. Kuki se wabishe kandi ari abaturanyi bawe? Kuki utabahishe? Oya, ni nka shitani yaje inyinjiramo. Yaciye hehe yinjira? Shitani yaciye hehe? Yazanywe n'umwuka urebye. Ubu rero nta shitani ihari, uraza kumbwiza ukuri uko wagiye ubigenza. Oya, narabishe rwose, ntabwo ukuri nakuvuze. Yego. Hanyuma ubica bigeze bagusaba imbabazi? Bigeze bagusaba imbabazi? Oya, wabivuze. Abo bakobwa bari bafite nk'imyaka ingahe? Bari bakuru. Nk'imyaka ingahe? Umwe yari afite nka 25, undi afite nka 23. Bari inzobe, bari ibikara? Bari imibiri yombi. Aho ngaho ni ku itariki 8. Umaze kwica abo ngabo wahise ujya kwica hehe? Umaze kwica abo ngabo wahise ujya kwica hehe? Kwica. Ubwo nahise ngenda njya kureba uwatuberaga wari responsable. Yitwaga nde? Yitwaga Safari. Irindi? Irindi rye ntabwo ngibuka. Yari mwene nde? Yari mwene Mutabazi. Nande? Nyine nawe ntabwo mwibuka. Yari atuye muri Heserire? Yari muri Nyagihamba. Segiteri? Segiteri yari Ngoma. Komine? Yari Bwakira. Yari responsable? Yari responsable wa Merenide. Abo Batutsi ba mbere wabishe hari nka sangahe? Hari mbere ya saa sita, hari nyuma ya saa sita? Hari mu gitondo. Mu gitondo ku itariki 8. Uhita ujya kureba responsable. Yari atuye kure kungana iki yaho wari uri wowe? Nawe ntabwo ari kure cyane. Iserire yari imwe. Yari imwe. Ugezeyo byagenze bite? Ngezeyo nyine twaramushoreye, tumujyanye aho twamutoreye. Inde? Uwo Safari. Yari Umututsi? Noneho rero ndavuga ni igihe twamugendaniye ndamwica. Wamwishe gute we? We wamwishe gute? Nawe naramukubise. Wamukubise iki? Wamukubise iki? Namukubise akuko nari narabaje. Akuko? Akuko se kakwica umuntu? Cyangwa ni umwuko? Oya. Akuko wari warakabarije iki se? Akuko wari warakabarije iki? Umwuko nawo rero nawubarije icyo gihe ko twezaga amasaka se, tukahura amasaka. None se wakamukubise hehe? Mu gikanu. Hehe hatwereke. Hano. Wamukubise nk'inshuro zingahe? Namukubise nka kane. Nka kane. Hanyuma wamukubitiye hehe? Umwami mumaze nk'umwanya ungana iki mugenda? Katurutse hakurya iriya tuza hano, namukubitiye hepfo. Hakurya iriya hitwa ngiki? Hakurya iriya aho yari atuye ni Rugaragara. Hanyuma se muze wari warabaje umwuko wo guhura amasaka, sibyo? Yego. Urangije wo kubizi, tujye dukoresha imvugo za kiriya gihe, twe no gutubya igikorwa cyakozwe. Ntabwo ari ukugitubya nyine, buretse tugende gakeya, sibyo? Wowe wavuze uti wamukubise akuko, koko uko ubizi akuko ko ari agashigisha igikoma, akuko ni agahura amasaka, ni umwuko. Tujye tuvuga ibintu mu mazina yabyo kuko aba ari munini, ni umwuko. Mwese kuki wari uvuze akuko? Ni izina ubwo nyine, ubwo karakuze. Karakuze? Agakize? Umwuko wabaye umwuko, ariko nari nakise akuko, nari nakise gatoya. Kandi wari warawubarije guhura amasaka. Ese umwuko uhura amasaka ntiwumva ko uba urenze n'ubuhiri hubwo? Sibyo? Yego. Rero tujye dukoresha imvugo za kiriya gihe n'ibintu uko byitwa, sibyo? Nuko umukubita umwuko arapfa. Arapfa. Umukubita nk'inshuro zingahe? Enye. Enye. Arapfa. Mu mutwe se we ntabwo wigeze uhakubita? Kubera? Ntabwo nari gukubita mu mutwe, kandi aho namukubise yaguye hasi nkabona arapfuye. Umukubita umwuko yakubwiraga ngo iki? Ntacyo yambwiye. Umukura mu rugo wari wenyine? Oya, hari n'abantu benshi ntazi rwose baturutse kure ntazi. Mwese mwari Abahutu? Mu bamushoreye? Bakure ariko ntazi. Utazi. Nta n'umwe wari uzimo? Kuki se ari weho wamwishe, abo bo bari bamubwiwe n'iki? We naravuze ni uwacu mwitujyanira umuntu, nanjye ndamwicira. Uti mujya kwica umuntu umututsi wacu, mujye kumwicira ahandi. Mujye mujyane kumuta mu mugezi, nabyanze. Bari bagiye kumuta muhe mugezi? Iriya bamujyanye hirya iriya. Umugezi witwa ngo iki? Ubwo yenda bari kumujyana ku ruzi. Rwitwa ngo iki? Nyabarongo. Niko bari bavuze se cyangwa nibyo utekereza? Oya, kuko n'abandi ngo bane babaye uruzi narwo ngo barohagamo abantu. Abantu bo mu buhe bwoko? B'Abatutsi. Umaze kwica responsable w'umututsi hakurikiyeho iki? Hakurikiyeho kwica n'abandi. Tubwire uwo muryango wundi wagiyemo rero. Tubwire uwo muryango wundi wagiyemo. Undi muryango ni umwe ka. Abandi ubwo bari bari nanone hirya yanjye. Hari umugabo witwa Polinari n'umugore we witwa Nyezi. Nabo ubwo baguye mu rugo rwabo. Niho wabiciye? Bo wabicishije iki? Nabo narabakubise gutyo. Wabakubise iki? Ni ingiga y'igiti. Wabakubise? Wayikuye he? Ni muhira. Iwawe? Iyo ngiga wari uyimaranye nk'igihe kingana iki? Oya, ni ibiti nabwo by'ibisagu nasaguraga ndi kubaka. Uragenda urabizana, uragenda urakizana kugira ngo ugikubite abo ngabo. Bakubite. Wabakubise hehe? Ku gikanu. Ntawe wigeze ukubita ku mutwe ariko muri abo bose? Oya, ntawe nigeze nkubita umutwe. Ubwo urwo rugo rwishemwe abantu bangahe? Bari uwo mukecuru n'umugabo we. N'abakuru babo bari babasuye. Wari umaze kumbwira ngo hari n'abantu bari babasuye. Babasuye? Oya. Ababasuye nabo. Ni abantu babiri, umugore n'umugabo wiciye mu rugo rwabo. Bari mu rugo rwabo. Ubwo wabishe ari nka sangahe? Mu gitondo. Ku itariki zingahe? Ni mu matariki. Twari tukiri ku itariki 8. Ni mu matariki 10. Oya. 10. Oya, kandi warabishe umaze kwica responsable. Kandi responsable wamwishe ku itariki. Oya, ni mu 9. Ni mu 9. Nese ubu ku itariki 8 wishe abantu bangahe? Ku itariki 8. 8 se? Ni benshi kuko umuntu ni umunsi wose. Ni umunsi wose. Ntabwo uzi umubare w'abo wishe ku itariki 8. N'abo ngabo barimo. Nyine ugereranyije ku itariki 8 wishe nk'abantu bangahe? Nk'abo barimo hari Tarasisi, hari abo bakobwa be babiri, hari abo bakecuru babiri, umukecuru n'umusaza, hari n'undi mugore wabo ku ruhande, nawe arimo, izina rye ndaryibagiwe, ariko nawe ninjye wamwishe simuhakana. Na responsable. Na responsable na nyina. Na nyina responsable. Yego. Na murumuna we wa responsable. Yego, n'umukecuru wa ruguru aha ngaha witwa nyina yitwa Diriya, bambe umukobwa we yitwa Diriya haruguru aha, yitwaga Rehokadiya. Yamwica. Abo wabishe ku itariki 8. Icyo gihe rwose ni igihe kimwe. Nta minsi 3 yagiyeho abantu bapfa bicwa. Tujye ku itariki 9. Abantu bapfa. Ku itariki 9 wishe he? Biba ku 9 nta muntu nishe. Wari wagiye he se? Ku 9 nabuze ku 8. Ku 9 hapfuye uwitwa Gahigiro. Ari we umwishe? Ari njye umwishe. Umunsi wose se wishe umututsi umwe icyo gihe? Ubwo ni abo ngabo gusa. Aho hari ku manywa? Ni ku musozi wacu mbese. None se nijoro byagendaga bite? Oya, nijoro ntaho najyaga. Wabaga uri he? Nabaga ndi imuhira. Hanyuma noneho ku itariki 10. Ni 10 nta muntu wapfuye ku musozi wacu. Nta bari bahari se? Nta batutsi bari bagihari? Nta bari bagihari, abari bahari bari barahunze. Hariho n'abapfuye biyahuye ariko batishwe. Biyahuje iki? Bagiye mu mugozi barinaganika. Abande? Hariho uwitwa Rubariro n'umuhungu we witwaga Feredina, abo bariyahuye. Biyahuye kubera iki? Biyahuye kubera iki? Biyahuye kubera ko babonye bene wabo bose bari kwicwa. Uwitwa Rubariro yiyahura mu rugo rw'umukecuru hariya, ajya mu gikari, ajya mu giti ariyahura. Umuhungu we yumvise ko se yapfuye, ajya mu nzu yabo bari bubatse mu rugo, nawe yimanikamo, nawe arapfa. Ku itariki 11 rero. Abo nibo bapfuye biyahuye. Yego, ku itariki 11. Ni abandi bantu bahapfuye. Byagenze bite se? Muri 11 twari turi mu kwigira muri Burende, aho bari bari tugiye kwishakira amafaranga ducuruze, ngo abantu baratangiye kwirukanka bahunga. Bande bahunga? Bahunga abantu nyine ngo barahunga inkotanyi. Ku itariki 11? Barihunze rwose, hari isanza bari bahari. Noneho tukajya gucuruza ibijumba. Aho abahungaga bari ubuhe bwoko? Abahungaga bari ubuhe bwoko? Hari abahutu bava ngo bari guhunga inkotanyi ngo ziri kubarasa. Ari abahutu bo bava hakurya y'uruzi. Hakurya y'uruzi? Ubwo ni muhe havuge neza. Bavaga muri za Muhanga. Za Muhanga. Na Mushubati hakurya iriya. Hanyuma bakambuka bakaza inaha muri Kibuye. Bagakomeza bakagenda. Ntacyo tube turetse kujya ku bandi bahutu baturukaga hirya no hino bahunga. Tugume hano aho mwebwe mwari muri. Aho twari turi. Nta mabariyeri se yari ahari? Nta mabariyeri yari ahari? Inaha? Yewe, inaha nta mabariyeri. Gute se? Habaga se mabariyeri? Umva iwacu igikorwa nahakoze nta bariyeri nahagaritse ngo ndatega umuntu ngo nahagarare, cyangwa ngo usange bararaye amarondo ngo barateze abantu ku muhanda. Igikorwa wakoze kihe? Nicyo cyo kwica abantu. Kwica abatutsi? Nta bariyeri yashinzwe iwacu. Ku itariki 11. Nayo rwose. Wakurikijeho iki ku itariki 11? Ku itariki 11 wakurikijeho iki? Icyo gihe kuri 11 twari turi kujya kwicururiza ibijumba. Njyewe si n'ibijumba najyanaga ibijumba kuko nakundaga kugira bike, nkajyana bike, ubundi nkijyanira inkwi nzishyira abandi bajya kwitekera. Hanyuma se ku itariki 12? Nicyo twakoraga. Ikihe? Cyo kujyana nyine inkwi dushyira abazitekesha hariya muri Burende. None se Abatutsi b'Inyange, kiliziya y'Inyange yashenywe ku itariki zingahe? Ntabwo itariki nyibuka. Hari mu kuhe kwezi? Hari mu kuhe kwezi? Hari muri 94. Uwo ni umwaka. Hari muri 94. Ukwezi. Ariko mu kwezi kwa gatandatu. Ubwo ni amatariki niko mbyibuka. Naho wagiyeyo? Oya, aho ngo waheritswe n'imodoka. Imodoka? Mbere tuganira tutaratangira gukoresha kamera, sibyo? Wambwiye yuko wowe ubwawe wishe Abatutsi 300 turi hariya muri jaride, sibyo? Nabivuze. Tugeze imbere wabivuze, ntiwabimbwiye se? Icyo navuze sinakibagiwe. Navuze ngo 300 uko babivuga ababyanditse simbihakana. Ntiwabyanditse nabwo namubwira ngo bisibe mvuge bikeya. Urumva? Ubwo rero uko byanditse uko babisoma ntabwo najya hariya ngo mbitereho igikumwe ngo nimunyandikire bikeya cyangwa ngo nakoze. Kandi nemera ibyo nakoze ku mugaragaro. Ntabyo mbeshye. None se iyo utekereje mu Batutsi 300 wishe, wumva warabishe muri iyo minsi 3? Wumva warabishe muri iyo minsi 3? Nyine niba waremeye icyaha ukagisabira n'imbabazi. Aho ngaho mvuze ni mu gaserire kacu. Kacu gusa. Kitwa ngo iki? Ubu ni Gasharu. Ni muri Gasharu. Mu kagari ka Nyamushishi. Naho mu kagari ka Nyamushishi hano hapfuye umukecuru umwe. Hishwe umukecuru umwe, ubundi hicirwa responsable Ibyo wabitubwiye. wa Nyamushishi. Ibyo wabitubwiye. Rero buriya nahandi nyine umva nkubwire. Nahandi narenze ngo njye kwica. Nyine umva nkubwire. Wowe jenoside warayikoze, jenoside yakorewe Abatutsi warayikoze. Narayikoze. Sibyo? Ubukana wayikoranye. Nisabira n'imbabazi. Ubusabira n'imbabazi. Ariko twageze no mu bikoresho wakoreshaga uti namukubisa kuko. Sibyo? N'imyuko n'umwuko. None ariko turi hanze tuvugana, imvugo wakoresheje uvuga uburyo wishe Abatutsi 300, sibyo? Wambwiye uti erega narabivuze barabyandika, sibyo? Tugeze no kuri kamera noneho urongera urahindura uvuga 30. Ariko 30 nabo iriya minsi 3 uvuze, abenshi wabishe uko bimeze. Navuze ko ako mwiserereke iwacu nta muntu mvuga ngo yishwe na kanaka ntaramuhagaze iruhande ngo mvuge ko yagize. Abo mvuga ni njye wabahagaze iruhande, sibyo? Yego hari benshi, hariho abapfuye. Vuga ureba hano. Bishwe n'abandi. Yego, bishwe n'abandi. Oya, turi kuri wowe, turi kuri wowe. Turi kuri wowe. Ibyanjye rero ndabyivugira. Noneho sinshobora kumenya undi uko yishe ngo nsobanure ikitari icyanjye. Tugende gakeya, sibyo? Twigendere gakeya. Urabona jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ubundi hose yamaze iminsi 100, sibyo? Noneho hano ku Kibuyeho na Cyangugu na Gikongoro, sibyo, hari no muri zone icyo bise opération Turquoise, sibyo? Inkotanyi zatinze no kuhagera kubera amasezerano yashyiragaho iyo zone turquoise, sibyo? Wowe ushyize mu gaciro, ibyo wakoze muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ni wowe n'umutima wawe mubiziranyeho, sibyo? Wowe ushyize mu gaciro. Nawe ndabica, n'abandi bo duhuye nawe nkamubwira nti: "Nawe urapfa," nkamwica. Nuko ibitero rero bindi bikajya ahandi, bikagenda. Nuko byagenze. Niko rero kuvuga ngo Bernard nishe abantu benshi, ubwo uko nabivuze n'ubundi ntibisibangana, n'ubundi ndacyabivuga. Nuko. Ushobora kuba ariwe wishe abantu, Abatutsi benshi muri aka karere cyangwa muri iyi komine. Hari abamuzi ku izina rya Kimashini muze, sibyo? Kimashini ubwo niryo bampimba, n'ubundi ni kwa bene Bernard. Yego, ngira ngo bari guhimbye kubera iki harya? Kubera ko nakoze jenoside. Yego, ukica Abatutsi benshi. Ariko nkaba mbisabira imbabazi umukuru w'igihugu yaraziduhaye. Yego, umukuru w'igihugu witwa nde? Paul Kagame. Perezida w'igihugu. Yego. Ya, ni uwo nguwo Kimashini, niryo bamuhimba kubera agahigo kiwe ko kwica Abatutsi benshi bagera kuri 300. Muzehe, nibyo? Ubwo ntabwo nshobora guhakana ibyanditse, ntabwo byasibangana. Uwo nguwo niwe tugiye kuganira nk'uko bisanzwe. Turaje dutangire mu kanya, ariko ubwo indege ya Perezida Habyarimana yagwaga, yaraswaga, wamenye ryari ko iriya ndege yahanuwe? Indege bavuga ko bayihanuye, ubwo nibwo abasirikare nabo twagiye kumva tukumva imbunda ziri hakurya iri i Muhanga barasana. Ubwo ngubwo bati indege ya Habyarimana barayihanuye, ariko yarashwe n'abasirikare. Noneho ariko barakomeza barabivuga kugeza ubwo bije bikagera inaha ngaha. Ibiki? Bagenda barasa. Noneho igihe bavuze bati bahingutse hariya, bati noneho baratangira basenya n'amazu. Amazu y'abandi? Y'Abatutsi. Batangira no gupfa nyine. Gupfa cyangwa kubica? Gupfa nyine no kubica nyine. Noneho ibitero nibwo bikwiriye hirya no hino, ukumva birahise birakomera, biragenda byica. Nuko natwe tubifata gutyo, natwe tubijyamo, turabikora. Ndamwica, ubwo amaraso yanjye nanjye aba ubwicanyi nyine, nkomeza gutyo. Ubwo nuko nabitangiye. Noneho ubwo ndakurikirana n'abarica. Nk'ubwo nkanjye nari nturanye n'umusaza witwa Tarasisi Nzabahimana, araza iwacu mu gitondo, arahagarara haruguru y'urugo, arampamagara ati: "Bernardo," ati, "umukobwa wanjye Mukamunana baramwishe," ati, "baramwishe." Ese bamwishe he? Ati: "Hakurya iriya Ikibingo, agasozi ko hakurya iyi." Noneho naramubwiye, nabyo nturanera umwaka ugenda. Yanga kugenda, aravuga ngo ninze mwice. Nazamutse ubwo niko natangiye nanjye, ndagenda kuko arabisabye, ndagenda.